bifashe bakavuga ngo napfuye, abandi bakavuga ngo ngiye gupfa, kandi bakabivuga ntarwaye, ntawe nsanze mu bitaro wenda ngo abone ndembye, mukabivuga mubikomoreje ngo nuko hari amagambo navuze, ngo ayo magambo mukaba mubona ngo umuntu ayavuze ngo yamukururira gupfa, ngo waba ugiye gupfa. Ntago numva ko ibyo bintu ari byo. Ubu tuvugishije ukuri, ninjye muntu wa mbere w'umunyarwanda uvuga ikinyarwanda mwumvishe, mwumva mvuze ibintu byatuma mpfa kuruta abandi. Kuva igihe mwabereyeho imvuga abantu bakoresheje mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu bihe bitandukanye, ninjye muntu waravuze imvugo ku buryo wowe nkurikiye wumva iyo mvugo nakoresheje yankurira urupfu gute se? Kuko navuze ngo hari abantu runaka, wenda nkavuga amatitire y'abantu nta n'izina navuze, ubwo ibyo bintu byatuma koko ngira ubwoba ngo ngiye gupfa. Cyangwa ahubwo bamwe mu bafite ari amatitire y'ubupasiteri n'ubushumba, kuko ubundi inzego zikorera Imana ni inzego nyinshi. Nanjye ndi umukozi w'Imana mu buryo bwo kuririmba, tugira abakozi b'Imana mu buryo bwo kudiyakona mu rusengero. Mbabwira ko kandi mu rusengero ubundi ni ahantu heza kuruta ahandi. Rero hari abantu bifashe cyangwa babifashe uko bitari, batangira kubyita ngo ngiye gusenya umurimo w'Imana, ahubwo jyewe nje kuwubaka, cyangwa se nje gufatanya n'abandi kubaka, ariko nkoresheje nanjye imyubakire yanjye nuko mbona, wenda nuko mbibona nanjye icyo nakongeramo. Niko bikwiye kugenda. Ntago nge naza hano ngo nsenye umurimo w'Imana. Ntunzwe n'iki? Nje ko ntunzwe no kujya kuririmba mu bitaramo mu nsengero, najya nategura igitaramo bikitirirwa Imana cyangwa bikitirirwa guhimbaza Imana, nagaruka nkabisenya gute? Ariko nanone ntago mbibonyemo amakosa, ntago nkwiye kuyaceceka kuko byazanasenyuka ntabishenye. Bibaye koko ibyo mvuga ari ukubisenya, uburyo mbivugamo byaba n'ubundi bizisenya bigahirima. Tujye tubwizanya ukuri, tureke kubeshya. Ntago navuze ibintu bisenya umurimo w'Imana, kandi ndashimira abantu mwanshyigikiye. N'ubu mukinshyigikira muti bivuge, ahubwo nabonye ko nkwiye kubivuga vuba vuba bikava mu nzira, tugakomeza ibyo dukomeza, hanyuma uwabyumvisha kumva hari icyo yahinduka hagahinduka, udahindutse akabireka. Mwitangira kubihindura komedi, mwitangira kubihindura ibikino, ngo mubihindure nk'ibintu hari imvugo zirimo guca hirya no hino, ngo ngewe ngo naje gutwika, ngo nifashishije ibi nibi ngo kugira ngo bigende gutya. Ahubwo iyo mbimenya kera cyangwa iyo ngiriza imbaraga kera, byakabaye uyu munsi tuvuga ibindi bitari ibyo. Nk'ubu mfite ama-audio, nuko mu rwego nubaha umurimo w'Imana ndi kohererezwa n'abitwa abapasiteri. Ubwo ndababuriye, umuntu agatinyuka ngo urwego wagezeho, ngo umuntu wahuye n'abaperezida, ngo ntiwakabaye ngo uvuga ngo ayo magambo y'abana, ngo ibyo bintu ngo uvuga ngo sibyo, ngo ntiwakabaye ubivuga. Kubera iki ntabivuga se? Nk'umupasiteri urimo kumugura gutyo ama-audio kuri umushumba, uzaho ntuye, wigeze ugira umutima wo kuva iwawe kubera ko kuko sinavuzweho bike, ugira umutwaro wo kuvuga utureka nsuratewe mu rugo muganirize ku by'uru rugendo yaratannye, numvishe bamuvuga nabi, ariko kuko jyewe ntangiye kuvuga nti hari ababigizemo uruhare, namwe mutangiye kumpugura, uramugurira kuri telefone umpa kodi, wabuze tikizi insanga iwanjye ntago ntuye ngo tuganire, nimba iwanjye utahazi wambwiye uti duhurire hano ndanga ngwino nkuganirize. Nimubanze mugire urukundo rw'ibyo muri byo, mugire urukundo rw'ibyo mukora. Iki kintu tucyumvikane, mukunde nabo muyobora muri izo nsengero, munabakundisha ibyo mukora kuko ari byiza. Duhamagarira abantu kuri Kristo tuzi ko ari we basanga. Ko nge nivugira ibyanjye nkavuga izo ntege nke zanjye, nkabana naraguye ngo mu cyaha cyo kwemera gushukwa ngo ntari umwana, hanyuma kandi nkaba mbyemera nyine narashutswe. Ariko nimba mukurikirana muzakurikire n'imvugo za Kinyarwanda, ntimukazibagirwe ngo mwizanishe ibiharawe bigezweho, mujye mukoresha munazirikana ko dufite aho dukomoka n'amateka na basogokuruza.
kandi beza barimo wenda n'ababi nk'uko umuntu yabisobanura. Ubu se umuntu waciye umugani akavuga ngo ihene mbi ntibayizirikaho, ngo ihene mbi ntuyizirikaho iyawe, uwo muntu yarinjije. Ubu se umuntu wavuze ngo nyereka uwo mugendana nkubwire uwo uriwe, uwo muntu yari umuswa? Ntago yari umuswa. Ushobora kugendana n'umuntu akagenda kwiyereka buhoro buhoro, ukazashiduka ubaye nkawe. Hanyuma rero nimba wowe utaba nkawe, hari abagize intege nke bazitewe n'abandi. Ubu se mu Rwanda cyangwa mu mvugo zisanzwe ibyo bita ibigare ni mubizi. Ntabwo ibigare bijyana abantu bikabageza no ku rupfu. Ntabwo umuntu atangira agenda gake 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 gake. Ubwo se nimba byarinjiye no mu nzu y'Imana, kubiceceka niwo muti kugira ngo nyine turamire iki? Ubu munagira ngo umuntu azavuga agere no ku rwego ngira ngo ahubwo asarara. Ubu koko tuvugishije ukuri abantu amatwi yanyu nimba yumva ikinyarwanda, ubu nimurumva nibura rimwe cyangwa kabiri nta mupasiteri wapfiriye mu rusengero cyangwa umukozi w'Imana? Nako reka mbivuge neza, nta mupasiteri cyangwa umukozi w'Imana navuze waguye mu kabari banamukubisa agapfa. Tumenye tukabaza wenda no mu nzego z'umutekano, tukabaza nk'uwo mupasiteri cyangwa umukozi w'Imana waguye mu kabari, nyine tukareba amasaha yakubitiwemo, twavuga ko yari yagiye gukora iki? Ariko tubirenzeho tubyihwerere n'ibindi n'izindi mvugo n'ibindi bikorwa bifatirwamo abantu, ugasanga nyine haraho bahuriye n'ijambo ry'Imana. Wenda ibyo ntibinandeba cyane, byandebaga byari ibyanjye, ni nabyo nzakomeza kuvuga. Ariko ntabwo bikwiye gutuma muntera ubwoba ngo ugiye gupfa kugira ngo ntinye. Wabona abantu bari kubivuga muri gusa n'abajijisha, wenda mutangiye no kugira umugambi wo kuvuga ati tuzanamwice bibe ngombwa banamenye nyine ko abakozi b'Imana ibyo bavuze biba ari byo. Erego mwananyica, kandi kibibatera n'ubwoba bwo mutinya wenda ko nzabavuga. Kandi hari nabo ntazi, ibyanyu, nabo mbizi ntawe nzavuga. Umushumba nzavuga n'ubu namuvuga, nzavuga bamfasha akaboko nyiza, ariko abankuruye akaboko bamvanaho naringeze. Mwebwe nzabihwerera nyine, ntacyo mbavugira, kuko ndabona yuko nyine byanga bikunda kubagirira ibanga no kurutari bagirira birenda gusa. Ariko reka mbihwerere, ariko nibura hari abashumba bamfashije n'ubu bakimfasha, bonshimira. Ubu koko niyo naba mvuga nabi, ubu natinyuka kuvuga Apotre Yongwe nabi ahantu uri mushumba, njyewe ndakwibuka kandi nkakuzirikana. Unjyana i Nyarugenge mu Gakinjiro muri ADP bigoye kubera ukuntu nasaga, kugira ngo mbone indirimbo ari intambara habanza kuba inama, harimo hafi ngira ngo no kurwana. Umpagarika ku gatuta, Abanyakigali baramenya barambona. Ubu nakibagirwa umushumba witwa Sharire Harorimana wayoboraga Gashyekero, pasiteri mwiza, wandebye nambaye inkweto z'ibinyurane zidasa, ukangirira imbabazi, ukantumira mu rusengero ntagira n'imyambaro, ukangira inama ngo ugende utira imyenda nkabura n'untiza, ukampa agatuti hari n'abazungu ari bwo bwa mbere, ukanshyigikira ukamfata akaboko. Abasaba gushimirwa se, ariko sinimba hari n'undi nawe wamaze kumbona ngeze aho ngaho akamfatiranira, wenda tujye tunavuga buriya rega n'ayo mashuri twize make yazadukoraho. Usibye ko ntangiye kubona ko hari n'abantu bize amashuri arutayo nize, nangiye kubonaho ubuswa n'ubujiji, aho umuntu yize akora ibintu kibazo tubu koko yarize cyangwa ni ukubibeshya. Nje nari nzi ko ari njyewe njiji kuko ntagiyeyo nzavuga ibintu wenda bidasobanutse n'abantu bakavuga bati nibyo akwiye kuvuga. Nangiye kubona abantu muvuga ngo mwize na za kaminuza, ukaza hano ubanza yamvuga ivuga ngo injiji mbi niyize bizasohora koko. Ntago nabyihwerera ibyo, ariko abangiriye neza nzabavuga. Abatarandobanuye
ubu se reka tugaruke kuri Apostle Yongwe, nubwo ntago ninagambiriye kumuvuga ariko reka muvuge nawe. N'ubundi aba muri showbiz njya mubona akora ibiganiro, ariko je mufata nk'umushumba kubera umumaro yamariye n'igihe byamaze. Kuva yavayo aho Nyarugenge muri ADPR nigeze mpagaruka, kandi itorero ryariyongereye kurutaho. Bivuga ngo niwe muntu wari uriyo ankunda. Ahavuye yigiriye gushinga iryo torero, nta wundi muntu wongeye kubona ko je nkwiye kuhavuga ubutumwa. Hanyuma ariko Imana irahira ikingura za Uganda, ikingura za Kenya, ikingura Burundi, ikingura Zambia, ikingura Malawi, ikingura Mozambique, nubira cyakingura njya muri Kongo, njya za Bukavu, njya za. Hanyuma nyine na Nyarugenge nsigara ntayibuka. Ariko ndenda kwibaza, ubwo ibyo bintu nk'abantu babyumvisha basanga ubwo nta kantu karimo. Tujye tubwizanya ukuri, ntago naje gutanga bwa buhamya bwanjye najyaga mbaha, nabaye mburetse ngo tubanze tumenye impamvu abantu bari kuvuga ngo wapfuye, ngo wabaye gutya. Nk'uwo muntu umwibutse wabukoze ikosa, n'abandi nzabababwira beza. Ubu nava kuri iyi kamera, tujye tubwizanya ukuri. Navuze Apotre Mignone Kabera, nabikora umushumba ungirira neza n'uyu munsi. Induru zabo zivuga zitavuga, kambwira ati ngwino ukorera Imana, bigatuma mvuga ntiyamana indimira cyafite agaciro. Ahuriye hese n'abamenye ko nzajya ahantu bakavuga bati wo ngo ntahakandagire, yaraguye n'umupagani. None se ubwo ubundokoye cyangwa ubundoshye? Abo nabo sabashumba. Mwebwe muzabazwa intama mwahawe, mwarangiza ntimuziragire, mukazice mukazijugunya, mukazita mu bihanamanga. Umukristo ukwiye kumenya ko yagize intege nke, yatangiye gucumbagira, hanyuma ukamuca nako yarasigaranye kazima kugira ngo agendere rimwe. Nimuharize njye hari abashumba, abapasiteri, abapotire, nkora imibare ngatekereza nkavuga ati aba bantu n'abagome. Nkibaza ahantu ubwo, nkibaza uko muzajya mu ijuru n'abo mujyana mu ijuru, uko muzabigenza mutagira urukundo rutanabagaragaraho. Ariko abazakora byiza tuzabashimira, tuzabashimira. Namaze imyaka n'imyaniko ndi muri ako karindagire mubizi, nta wamfasha. Aho kumfasha muvuga muti napfa pfuye, noneho nzukiye ngize nako kabaraga ko kubivuga. Abantu mwese mwahagurutse mwazuye imigara ngo urapfa, ngo ibyo bintu bireke. Ntabyo ndeka, kuko nzi ko ibi bintu nibitakiza abakristo bizakiza n'abandi bantu babyumva, niyo bataba bakijijwe bizabakiza. Ntibyabura icyo bimarira umunyarwanda uzabyumva. Ubu se numvisha abantu muri kuvuga ngo noneho ngo Theo ngo yarekuye bombe. Ahubwo muzi ubwoko bw'amabombe, habamo na za bombe kirimbuzi. Hari n'ibintu ntinya kuvuga, nanjye nkavuga ntibi byawusenye. Ariko uko mbona abantu mumeze, nzabiri turada. Wa mugani wavuga ngo hazashya kandi niyama abantu muri kunyataka muciye mu nzira zimwe cyangwa izindi, mugaragaza urwango. Ako mugira urwango rw'iki? Ninde wabaroza urwango? Ninde urubavuma? Ninde wabavumye umuvumo wo kwangana? Ukajya hari ugatera amahane y'ibintu utasobanura. Nk'ubu hari umuntu, reka ibi bintu mbivuge, navuzweho ibintu bibiri bikomeye mu buryo bwa gikristo. Njyewe niko mbifata bikomeye. Navuzweho ubusambanyi, ni icyaha rwose. Niyo bakivuga ku mupagani nawe wumva ubwo. Nkaswe umuntu wakijijwe uvuga ko ari n'umukozi w'Imana. Mvugwaho kunywa ibisindisha. Njye ntabwo nkunda kuvuga inzoga, kuko njye mvuga ibisindisha, kuko amoko y'inzoga ni menshi ntuzi ibyo nanyoye. Rero njyewe nanyoye ibisindisha, ndaza ndabyemera, mbisabira imbabazi. Ntabwo dukwiye guhora tubisubiramo. Ariko natangaye cyane
kubona bamwe mu bantu twakoranye ibyo byaha batangiye kunyataka mu buryo bweruye. Ubwo rero ndimo kugenda ntanga imiburo, kandi n'ubushize narababwiye ati mwabyihorera mukandeka nkikomereza ubuhamya bw'ubuzima bwanjye, kuko ndashaka njye ubuhamya uko nzabutanga, nshaka kuzagera uko naririmbye, nkazagera uko nakijijwe n'uwatumye nkizwa n'uwambwirije. Ubu nava kuri iyi kamera navuze Pasiteri Kayitare Jean Baptiste wambatije nambaye ikabutura y'ishuri. Abo n'abashumba nshima bazima, ngifata nk'abashumba bazima nemera, ariko hari n'abandi ntemera numva ntashaka no kumva mu matwi yanjye. Ntago ari uko ngewe ari ngewe wabahamagaye mu murimo, ariko nimba narakubonanye ibintu bidakwiye mwitonde. Ko ndi kuvuga ngo nzabivuga mugatitira, umunsi nzabivuga muzajya. Wowe uramariye odi ukankanga, urajya kubwira abantu ngo nibahanure ngo ngiye gupfa. Njahe hubwo ko nimutitonda rimwe muri bupfe, Imana rimwe yakiciga kura mu nzira muri kubangamira umurimo w'Imana. Hari abantu mburiye mu mayeri, akazi kanyu. Hari ibintu nakabaye mvuga, ariko nk'umubyeyi, nge ndi umubyeyi kandi mukuru, reka nanavuge ko abantu twabyaranye baba bo mwamenye n'abo mutamenye bose n'abana kuri je ni bato ndabaruta mu myaka. Kubaruta mu myaka bituma ntekereza nshobora kuba mfite icyo mbarusha n'ubunararibonye. Hari ibintu nakabaye mvuga ariko sinshaka kuzakomeretsa abankomokaho ngo umuntu azapfa n'igikomere cyangwa azakomereke yumve yarahemukiwe. Ari ibintu bizanwa n'ababyeyi. Abantu kugira ngo bajye inama bavuga batuye umwana waje muri ubu buryo tumurere, barimo baragira ngo dutane hanze byo kwambikana ubusa, kandi si byo. Wizana ibyo kwambikana ubusa, mwizana mwene ibyo bintu byo kurengera, mwibizana. Umuntu avuza y'inzuki ntago ubuki bwanyobwa. Buriya mbwira abantu munkurikiye, abantu baraje barandega, ndaza nemera ibyaha, ariko bandega batanze detaye, nge nta detaye natanze. Kandi nzanye detaye zanjye nawe ngiye gusenya izabo kuko mfite n'ibimenyetso, ariko kuko nziko minyuma havuyemo umwana w'umukobwa havamo uw'umuhungu, ntago bakwiye kuzumva twariyambitse ubusa twitwa ababyeyi ko ntaho wanshyira. Ngewe ko ndi papa w'umwana, niyo naba mugaye akaboko ko byarangiye nkanswe kuba baramvuzeho ibintu nareka ingeso nareka nkuko naziretse, ko niyo naba mpfuye ijisho niyo ryapfa nyuma wenda nararebaga kutabura kumubwira ngo iso n'uyu cyangwa umubyeyi wawe n'uyu, ko utabikoze nawe bitaba ari byo. Mugende mwisubiremo mukora ibintu bitazatuma imitima yanyu babara kurusha uko muri kumbabaza. Mumbabarire cyane. Abavuga ngo napfuye mumbabarire cyane, sinapfuye ndahari. Nje ndabizi ko ntazapfa nzarama ngasaza nkabwira abantu imirimo n'ibitangaza. Nje igihe nari gupfira inshuro rwaje rusubirayo ntacyo muzi. Bamwe muri abantu bejo mujejo ntimuzi ibintu twaciyemo. Twaciye mu bintu dusigara tuvuga tuti rutugezeho rwahaze, mujye mureka. Hari abantu bariho kuko rwabagezeho rwahaze rwijuse, rurabareka baba bararokotse. Urupfu ni rwuvuga rwaje rimwe se, cyetse niba mutaza amateka ya abera mu isi. Ni hehe se urupfu rutaba? Urupfu waburutinya se ngo n'urutinya rukubabarira? Hari imbabazi rugira. Nibyo bintu narinje kuvuga byonyine. Nshimiye abashumba bake ariko ndabafite benshi. Sinabura no gushimira umushumba wa ADPR kuri ubu, ari we witwa Izayi. Genda mushimira kuko numwe mu bantu batumye nongera kujya mu rusengero numva nta pfunwe mfite. Burya iyo umuntu aguhaye imbabazi abaziguhaye. Ahubwo ndatangazwa n'abantu bagiye kuri kamera ngo runaka naramubabariye, ukazongera kumva bamuvuga mu mazina barakaye. Mwari mwambabariye cyangwa mwarabeshyaga? Nje nabonye tugiye kuzambikana ubusa bya burundu, nabyo nzabikora nibiba ngombwa. Niko bimeze.
ariko ntabwo nabura gushimira umushumba mukuru wa ADPR n'abo bakorana inzego zose kugera no ku rusengero nsengeraho. Reka nanasabira imbabazi hano sinanaheruka kubera ko ibitaramo mu Rwanda bitagikorwa, nsigaye nibera i Bugande kenshi simbone nuko nanasimbukirayo, ariko nibura nabonye ibiganza by'abakristo baravuga ati turakubabariye. Rya jambo ryubahirizwa muri Bibiliya rivuga ngo ikiboshywe mu isi no mu ijuru kiba kiboshywe, urwo rubanza rumvaho mba ndabohotse, ntangira gukora ibitaramo numva nishimye. Nubundi nabaga mfite ubwoba nturiye nimba ari umwadeperi nkabona ko nandeba mbona nyine ko ndi igipagani ntanihane, kuko bari batarama imbabazi. Mbure kubashimira, ariko hari izindi ngoma zamubanjirije banyimye imbabazi bakajya banantumaho ko ntanateze kuzazihabwa. Nabyo byangezeho, ariko njyewe nizeraga iz'Imana nkavuga nti n'iz'abantu ndazikeneye. Nigeze kugera n'ubwo nsaba ngo nimwongere mumbatize. None ubwo nahagurutse nsenyera Satani mvuga n'utwo ntavuze, abantu batangiye kurakara. Ariko se ko mbona wagira ngo murashaka kuzimura Imana, mugashaka kujya muha abantu Imana y'igipfunyika y'igicupuri itariyo. Mwebwe muziko je nakijijwe, ibihe nakirijwemo nuko uyu munsi bimeze. Nibaza ahubwo aho bizagarukira. Twakijijwe dutinya icyaha n'igisa nacyo, none usibye n'igisa n'icyaha n'ibyaha burundu twarabikoze. N'ibyaha burundu turabikora. Ntago ari byo, ntago ari byo, ntago ari byo. Nimba ukijijwe kizwa, nimba upaganye pagana babimenye. Niyo nzira najemo kandi sinzayivamo. Mbaye mvuze ibyo nuko ndi gusoza nkumva nakongera nkavuga, ariko ndumva nk'abo mbaye nshimiye barahagije. Barahagije. Imana ihumugisha abashumba abo ntabonanye izo ngeso ni benshi, barahari abakozi b'Imana. Ariko ningera kuri bya bibombe bya rutura ndabanza kureba uko mwitwara kuri iki kiganiro, muzareba. Reka ubu tuzahora dutonganira hano ngo abapasiteri ngo ibyo bintu ngo bakoshya gute. Nge iri jambo sinshaka kongera kuryumva. Banje baranyoheje biremera, ntari igitambambuga ndi muzima ndabikora. Hanyuma mwe mwagize amahirwe mukaba kuva mubayeho mwarakuze, mwaba bakuru ntihagire ikikosha, ntugira moshyo ugwamo, yaba amagambo yaba ibitutsi, ukaba uri mutaraga. Imana yakakuntwariye vuba kuko wabugira amahirwe, yakagucyuye kugira ngo izakurokore, kuko mbona hazarokoka bakeya, izacyura bakeya, abantu nibatisubiraho. Murakoze. Abantu dufite ibikomere twatewe n'isi muri rusange, tukagira n'ibikomere twakomerekeye mu nsengero, ariko bamwe bakomeretswa na baba pasiteri biyitabo atari bo. Nakunze ijambo, hari umuntu nakunze nari nsanzwe mukunda witwa Mutabazi, nkunda ibiganiro bye, ibyo yavuga byose nkumva ngewe kuntu avuga nkumva nkunda imvugo ye. Ariko uyu munsi yavuze ngo afite impamvu 100, namwumvishe mu kiganiro ngo afite impamvu 100 zituma atanywa inzoga. Reka ibindi mbyihorere, nawe ndamushimiye. N'abandi bantu rega n'abamvuze wenda bakamvuga nabi nakabaye mbashimira kuko nagize Imana muramvuga, kandi umuntu ariho aravugwa. Baranavuze ngo wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Ariko nari mvuze ngo dufite ibikomere twakomerekeye no mu matorero dusengeramo, dukomeretswa n'abakabaye batwomora ibyo twazanye bakahita bakubongera uruguma mu rundi. Nkange imibereho yanjye ukuntu nakuze, nari nkwiye abapasiteri banyereka urukundo, ariko nabuze urukundo rw'abakabarumaye, mbona urukundo rw'abanyobye. Ibyo bintu mugomba kubyemera, mutanabyemera mukabireka. Ariko niko byagenze. Nkundwa nabo bingirwa, nkundwa nabo bibipfu, abazima muranyihorera. Ninde mupasiteri uzi wanjye ko ndi icyamamare wansuye akangerera mu rugo? Wenda kansura gusa, ubwo se ntimwanyeretse urwango?
ubu wakumva imyaka maze nkaba nshinze abashumba n'abapasiteri kuba nta n'umwe uzi naho ntuye iwanjye mu rugo utahazi, hanyuma warangiza ukajya kunyirukana burundu. ubwo se ubundi wowe wari waramariye iki? mwanyimye urukundo ruzima, mpura n'ibipfu biranyangiza. ejo bundi 2000 na kangahe ntago ari bwo mama yatabarutse ava ku isi, ntiyari umukristo mu rusengero. ibi nimbivugaho rusengero ruri ntimuhari ntimukihasengera. ntago yapfuye kubera ubukene twari dufite, tukabura isanduka abantu bagateranya, tukabura urubaho, tukamara umunsi wose abantu bagatangira gutahanga isanduka yabuze, umuntu agiye gutangira kunukira mu nzu. tukagomba gufata intebe twicariraga ya karambarazi tukayishyiraho, yamunzwe yaboze. ubwo abantu nababonye muri uruhe rukundo ko n'ubundi nsanzwe abantu nyine mbakeka mu urwango, nkaba mbona mushaka kurunyereka cyane, ubundi munyangira iki? ibyo bintu nibyabaye ku musozi wacu, abantu ntibabizi. umumama kuko yarapfuye yaraheze aho ngaho, mbibwira abantu mama yapfuye yaremeze ihembe mu mutwe nk'iry'ihene, nimba byari uburozi, nimba iyo ndwara ibaho nta handi ndayibona. abantu banga guterura umurambo cyangwa banga guterura umubiri. muzajya mwihanganiza imvugo, hari ziba zaratinze mu muntu, ni ukugenda tubyiga. nk'ubwo kuvuga umurambo birancitse, ariko nzi ko basigaye bavuga umubiri, tugomba kumwubaha. nanjye nakabaye nubaha mama wambyaye akarungwanirira nkageraho nageze, nubwo yantaye bikomeye, ariko nibura Imana yaramfashije. ariko se tujya tubwizanya ukuri. ubu wazana umupasiteri witwa Muturutsa Benjamin wayoboraga icyo gihe, ntago yabwiye n'abitwa baririmbyi bo mu rusengero bamuherekeje ngo ashyingure umukristo. yavuye avuga ati terura, nimushake ukuntu muterura dushyingure umuntu. burije bakanga bavuga ngo yishwe n'amadayimoni ngo atabajyamo. ibyo nge nzabipfane sha, kugeza ubwo ngewe mbwira abantu nihagira umfasha niterurira umunama. abantu muhari mwuriye ibiti mwahuruye, busa murabyibagiwe ngo bitagenda gute? akajya abwira abantu, nawe ndamushimiye Muturutsa Benjamin, uriyizi muri iyi minsi uba rukomo, twarahuye narakubonye ugira uruhara rwiza kuruta uru rwanjye, urakuze, musaza mwiza w'imfura w'umunyamurenge. akabwira umuntu ngo nzaguhagarika muri korari, umuntu akamusubiza ngo uzanyirukane. ubwo se ntago nakomerekeye mu rusengero, none muraza muvuga ubusa mwivugisha. ibyo byabaye ku manywa, nabo mvuze amazina barare, nabo babwiraga guterura mukanga muracyahari. nyuma yaho mwarambonye, uwo munsi mwaranshungereye, hari n'ubundi mwampururiye kubera Imana. niba nzabivamo nzabicamo. abahagurukiye kumvuga nabi no kunkanga no gushaka kumparabika ntibigikunze, urumva ntago byakunda, ntago bishobora gukunda, ntago bishobora. Imana ntizabakundira. nimwivugishe sha, magarara ku mubiri wa mama barimo bawushyingura, twabuze uko tugira. abantu mukajya muvugana numva nta n'isoni mufite, mukavuga ngo Mukamushumba arapfuye, ngo n'aba bana baramukurikira. none turacyariho. Imana ishimwe ko bamwe namwe mukiriho. ibyo mwavuze mwabonye ko atari byo Imana yari igambiriye. noneho Imana ingiriye neza nyine, n'izo ntambara ndwana nezwa na Satani cyangwa n'isi nayo bitoroshye, mubihinduye impamvu zo gushaka kuza, mumeze nk'abenda kunyica, mutangiye kuvuga ngo nzapfa rwageze. izo nasimbutse iyo uba warazibonye ntiwaba unavuga urupfu. impfu twe twasimbutse, bimwe bavuga ngo rwabazwe. ubonye abo urupfu rwishe natambutse nkagenda, ntabwo waba ukivugisha ibyo mwivugisha. wenda sinzi ibyo mugambiriye, ariko Imana yandinze icyo gihe, n'ubu izandinda kandi izandinda. abantu muzatuma tuvuga n'ibyo twari twararetse, ntitukiriho se. kandi ubwo biba bitumye mbibwira mwe, nakabaye njya kubibwira nabonaga wenda nkavuga nti nkawe waramemukiye nawe, ariko narabababariye. ariko se nzibagirwa ibyo bikome? nzahora nza guhangana n'abantu.
ubundi umuntu yakoze ibyaha abazirimbukira buri muntu azibarizwa ibye kila muntu na muzigo wake imbere y'Imana nukuvuga ibyawe nta byundi ariko kuba naravuze ngo njye kugwa hari umuntu wabigizemo uruhare ntago ari uzabibazwa bizabazwa njye utarabishoboye kubireka ariko nawe yarampemukiye wese si umuhemu ntago bishoboka uyu munsi mwavuze mvuga ndakaye cyane usibye ko nta n'ubundi naboroheye ariko niko nari nkwiye kuvuga abantu mwatangiye kumamagara ni gute uba muri Amerika utuyeyo utatunze nimero yanjye kuko ubonye hari amagambo navuze ukayishakisha ukampamagara ngo urampugura nakawungo warunyoherereje ngo mpabana ko nabyaye wumva nanabyaye benshi wenda no kubarera bigoye cyangwa bizanananira ko nabyo umuntu abakwiye kubivuga bitoroshye ni ikiro cy'isukari warumpaye uramugura ngo si ngombwa ko mbivuga kare kose kutigeze ungirira urwo rukundo ngo ungire inama na mbere ni kubera iki urwo ni rwo rukundo musigaranye rwo kwishima ku bantu urukundo rutagira epfo na ruguru rudahari rutari rwo nyine kuko ufite telefone ufite iPhone cyangwa Samsung nyine ubonye amamega yawe atashira utiyemeye no kuri tewe ndabiyamye ngewe ndabiyamye nta muguro zanyu nkeneye nabagize nimba umuntu yakitwa umushumba agakora ikosa tukamuhishira kugira ngo nyine tube turi abantu beza ari umushumba ubwo abapagani bageze ubu iki gihugu tubyarira cyazasigarana heye ntimwakongera mukakigira amatongo mutangiye guhisha intege nke zanyu nkeya none n'ibibi byanyu mutindikira ntimwakongera mukagisubiza aho cyavuye ndabyanze noneho nanjye nk'umuntu uzi ko mvuga nkagira abankurikira hari ibintu ntakwiye guceceka mbiceceka nkande guceceka kubera iki ko nkivuga ubu mwatumye nsubika ubuhamya bw'ubuzima bwanjye kubera kuzanamo iyi nkundura yo gupfa ubundi mwebwe muzi ko rubatinya murankangisha urupfu mwebwe mwaruhaye ruswa mwaruteye urukingo rwo kubibagirwa se ubu ntiwabivuga mu gitondo nkabyuka numva ngo rurakurangije hari mwebwe mwanaruhamagaye ngo ruze muri sosiyete ubundi murarujyanaye rwabaye ruraho ruri mukarureka cyangwa ubundi ruratworoheye sha ndasoje noneho byanyabyo nagumye nsezera nkongera nkavuga ariko reka dusoreze aha ngaha ikiganiro nshimira abantu muzakireba nshimira abantu muzagisharinga ibi bintu abantu bakabimenya murakoze Imana ibahe umugisha naho ubutaha